Papa, mama rero yanze kuza. Mwana wanjye, nyoko yarananiye. Dore iri joro ryose ntiyaraye aje, kandi ubu ndabizi ubu yaraye mu kabari. Bwagenda, ndaje muhamagare, sibyo? Mbwire umukozi agutekera igikoma. Ngagenda. Uyu mugore kweri umariza isaha zose urara mu kabari, ubundi uyu ni mugore gati iki koko? Ubu ndashatse iki? Magorwa, naragowe we! Ubu narashatse cyangwa naherekeje abana? Abantu umva, Zaza, ngaho niyemera mfite imbwa y'umugabo, sinabikubwira. Ego. Mana yanjye! Ni wa wundi nakubwiye bita Magorwa. Ni Magorwa koko. Se nkaho ubu aya masaha uba uvuye he? Rero ubu nkawe ubwo ububwirana ari njye nawe, ninde nyir'urugo? Igera hirya yo wishyura inzu. Umugore muzima arara mu kabari Akagora agataha mu mu munwa gitondo? Akagora mu munwa, Zaza, dore ni ibi byo niberamo. Ego. Ni umugabo muri uru rugo, se ko ari umugore? Yabaye umugore. Biragaragara pe. Ntakora, ntagira ate. Abasha. Igira hirya ndambura amaguru, ariko wabonye agasuzuguro. Ubundi se uriya ndaya Imbwa yivanye he? Ndayihahira, Zaza, nishyura. Mana yanjye, izi nyuro z'uyu mugore ndazihaza. Uzajye Nubwo mpaze inyuro z'uyu Uzajye mugore. kwa nyoko. Wamukuye he? Umva. Ziba wandaya we wese, ubundi ubu Indaya ni bene wanyu. Mana yanjye! Si ubundi ubwo Rebera. ibintu uba wambaye biba binyubahisha nk'umugabo mu rugo koko? Ntabwo uzi kwambara nk'umugore. Si ubwo urireba ukavuga ko uri umugabo? Wowe uri umushito, uri mano rigini rigenda tu. So wamukuye, Mana yanjye! Mana, Sinzi aho iki yavuye. kigeragezo cy'uyu mugore wampaye! Ugiye no kundukira mu rugo, tota akabanda yawe, genda va ahangaha. Ese ibi ni ibiki wundi muba mwanyweye? Nawe niba mwiteje ubwo si uwo mugabo, ndebera ukuntu kameze, Mana yanjye! Reba ni karya. Ni uko nyine umutindi umuvura ijisho bwacya kari gutururira. Sha, niko bimeze pe. Ariko awe kaduhukeho gato, turavugana. Usigaye utaha mu rugo rwanjye, ugatahana n'indaya mu rugo rwanjye. Indaya ninde? Ndaya, ariko wamuhaye mu maguru kangahe? Indaya ninde? None se wowe uteye uturutse he mu rugo Aho rwanjye? bigeze mba. Abagabo baraha. Jyana, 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 jyana mu cyumba. Ubu mu kanya uraje umbwire ngo nanagufurire. Ahubwo nagusigiye amakariso ejo, sinzi niba warayafuze, ariko uyu ni umugabo, ni imbwa. Nawe ndi kukurebera pe. Baravashe, ravashe, ravashe pe. Ko ntacyo ntaguhaye keriya mugore mwiza, nagerageje kukwitaho nguha urukundo rwose nk'umugabo, ariko uranze uranani, ugeze aho gutaha mu gitondo nta uta. Urukundo rw'umugabo ni ukuba afite amafaranga, nshuti yema, urumva? Mana, iki Mu gihe nta kigeragezo mafaranga wazakinyije ufite, cy'uyu uri mugore. imbwa wuwu, imbwa. Imbwa pe, ni ukuri. Wuwu makobele. Ntacyo, reka nze ngufurire ya myenda, ariko ni ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye N'amakariso. kugufurira. N'amakariso, ubwa mbere n'ubwa nyuma se ufite aho We uba? wamukuye he? Mbabara ndebere uno mugabo. Umva, yaramansura. Nyamara izi nduru mbona ntaho zizatugeza. Genda. Gumana Imbere. gumana n'iyo ndaya yawe. Abantu ntibakavuga ngo nawe ubwejure. Igicucu. Ntabwo ari umugabo, ntabwo ari umugabo, Zaza, ntabwo ari umugabo. Sha, ntabwo ari umugabo pe. Nta Nawe nimbo. waransebeje. Uwo muri, ariko ndi kubyigaho. Utwa nanjye. Hari umutipe bita Fabu nkunda cyane, zuraza nzamukorera. Eh, ngaho re mbwira. Mwiza cyane pe. Umva, uraho utamunyereka se? Ndebe uwo mugabo, ndebe ko atameze nk'uriya wawe ndeba hariya. Shazaza, ndumva isasa amenyesha bakajya kuruka pe. Sha, ahubwo nanjye sinzi. Sha, Njya kuruka. ndumva najya kwinywera izindi byeri. Oya, njye sinzi ko nzongera no kunywa inzoga ahubwo. Umva. Ah. Uzi iki gihe ni hatari kabisa, abagabo nitwe dusigaye dufura, reka abagore bacu ntibagishaka kwikoza imyenda ngo ni za slay queen ra. Gorwa, naragenze ndabona naragendesheje, nashatse umugore ngo nkurikiye ubwiza, ariko aho angejeje mbona nkeneye amasengesho y'Uwiteka. Nta handi nakwirukira usibye ku Mana. Ikigeragezo cy'umugore nta handi nagicikira usibye gusenga. Bagorwa! Karame! Bagorwa! None se kandi None se iki se? Wewe mbona ushaka kwibagiza ayo ngeze ku makariso. rwego rwo kugufurira amakariso koko. Ubu no kwifurira amakariso byakunaniye. Ntabwo mvugana nawe ibintu byinshi. Ni iminota 2. Niba wumva udashaka kuyafura umenye ko utari bunarye. Wa mugabo. Bana yanjye. Kundi uhamagara nawe murumuna wanjye wowe umaze imyaka ingahe mu cyaro udashaka no gusura mukuru we ngo arebe ukuntu yagowe. Alo? Olivier? Bimeze bite mukuru wanjye? Mu cyaro muraho se? Sha bimeze neza nyine nkuko ubizi nawe ibintu byo mu cyaro. Sha kweri ubona umaze imyaka nk'iyo ngiyo mu cyaro utaza gusura mukuru wawe i Kigali ngo urebe ukuntu bimeze. Urebe urushako niwe rwarangendekeye neza. Uko ubizi ubuzima bwo mu cyaro umwanya si ubizi kuwubona. Banibereye mu by'inka, bani kwita ku babyeyi, urabizi ko nasigaranye inshingano ni jyenyine, niyo mpamvu nabuze. Ngiye kukohereza amafaranga none kuri mobile money. Ejo uzaze ndashaka ko dusangira Noheli n'umwaka mushya tukawusozanya kabisa. Ushaka gutuma none nzi Kigali? Ushaka gutuma nzi Kigali none uko harira umwaka mukuru? Banguka. Amakuru umugore wawe ameze ate wubu? Shabyihore tuzaganira nuza. We banguka nta kibazo ndaje nyagushyiriye kuri ni ya nimero yawe ugikoresha se kuri mobile money cyangwa? Ni ya yindi ntabwo yahindutse, ni ya yindi nyikoresha. Sawa. Akoze. Kafu yongeye kunyibuka wa umunsi ndarara i Kigali. Sininde kandi uje amasaha. Kambwira ko ari wowe. Ni njyewe Mago. Yo, nari ngukumbuye mana we. Ni wowe? Ego imyaka myinshi ni ukuri. Cyane ari gukumbongera umpobe. Mago yese shi. Imbazwe. Mana naguruka gakira nuko. Kera cyane. Uraninde. Uri kundeba nabi. Wowe.